이나이로 유르쿠나 르숨비주로. Ernest ari hafi yanjye murabizi ko mbonye yagize anniversaire uyu mugabo mufite iyi impano reka yitange mbonye ufite fam iyi mpano tugiye gusaba mbonye ayidufungurire Zaburi nshya. Turanezerewe cyane uko turi. Ntabwo biraza murindire gatoya. Turanezerewe cyane. Kubw'umuntu twese dukunda. Ni mutoya, ni mwiza, ufite umutima mwiza, arakijijwe, akunda Yesu, akanamukorera. Amen. Turagira ngo tumwakire we arazahagarariye hagati yacu. Yego. Amen. Israel Mbonyi. Uyu mugabo aracyari umusore. Hagarara hariya. Mbonyi turanezerewe twese ku bwawe. Turagukunda. Dukunda ukuntu umwuka w'Imana yakumanukiye akakuzuza indirimbo z'umwuka zifasha aba bantu bose n'abatari hano. Amen. Tumwifurize isabukuru nziza. Yego. Mu buryo murambura ibiganza dushimira Imana ku bwa Mbonyi. Yego, murakoze. Mbonyi Israel, tukwifurije isabukuru nziza. Eme Uwimana, tukwifurije isabukuru nziza. Turagukunda, turakubaha, uri umugisha cyane kuri twe. God bless you. Aba bagabo rero kubera ukuntu mbakunda, hari indirimbo tugiye kuririmba. Niba mwizi mudufashe, sibyo? Iravuga ngo, nkunda cyane unyibutsa amagambo y'ineza, indahiro y'urukundo warahisha amaraso, indahiro inkomeza umutima, indahiro y'urukundo sumbije. Nkunda cyane, nkunda cyane amagambo indahiro y'urukundo warahisha amaraso,
indahiro inkomeza umutima indahiro y'urukundo sumbiju yo y'urukundo sumbiju. Let's go. Igiyumutima utaki washagwi yumvira ibyo kugirwa neza ndetse n'ururimi utaki washagwi kuvuga ijambo rigororotse igire na nijwe n'urusobe rwa magambo ahora kinege ndasangira indahiro y'urukundo warahije amaraso ndahiro inkomeza umutima indahiro y'urukundo rusumba ijuru indahiro y'urukundo rusumba ijuru ndacami amagambo y'ineza indahiro y'urukundo warahije amaraso indahiro inkomeza umutima indahiro y'urukundo usumba ijuru indahiro y'urukundo isumba ijuru haleluya muranezerewe stand my queen Yeah.
Sisi wagiwa
twari mu minga sejuru twambaye ubushwambagara imisatsi yatonze kimbe utwe ekimabazi unagura ya mieto abanzi baduteranye gushingura ya macumu uyibanza byacu turubaka ubu muri mirimba yacu turahinga tureza utwohereza ijambo ry'ubuzima kandi eregasi twose uyu uyu hariya hariyo n'abandi benshi badafite ineza yawe ineza yawe ku isi hose twibuke umukoro wacu uraho bararirimba ingero yo kwicara babwira icyo ingero zababwira na ndirimbo zaririmba rwa rukundo wageretse uko iminsi hari sinzi hariya ingero yo zabivuga iby'umwami yabona ingero zababwira na ndirimbo zaririmba rwa rukundo wageretse uko iminsi hari sinzi hariya
Barizeo, ese naura mukuda e, wava sakui hamia, kahoniri, utere, katuriri. Biteguye ariko mumvuga urukiko icyangu yambere icyangu maze nanje ampindura icyangu angira umurozi wawa twese icyangu yambere icyangu maze nanje ampindura icyangu Angira Ishamu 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 Masenaje Masenaje Amitur Ishamu Angira Angira Umuro Chihuahua Churumbu nisayo gainda gasa ni chamu kikombe namu kiraho nikikiza kigutera ukomeza Yesu ni mori yanje emberaho gezera mugicucu churumbu nisayo gainda gasa ni chamu kikombe namu Nikikiza kikutera Ukombeza Yesu Ni mwani yanje Tembera mo Yesera mugi chuchu churupu Nisayo gainaga Nichamu Nikombeye Nambu Nirapo Okay baduhaye indirimbo ebyiri gusa twabuze aho duhera naho dusoreza muratubabarira
mvuge ko ariwe ubugundi buzima abafite imvune mubasindagize duhungire ibendera ribasha kuturekera yele ubuzima yonene Kugira nibi byanditswe kuko mu gicuku cya nyuma aribwo twe tuzarima uririmbe za ndirimbo zihumure nyuma y'ibihe n'ibicu hari ubundi ubuzima yele ayiye yele muri we hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima Gahomekere ya mbebe Uvuki viri kumutima Ala mtipune Muwa sinda gize Dugire kive nina Iwasha kuture nina Yele Harumutima Iyolele Damona hindu mushizi Apituko mabivire Ahora tinye piurugu Urijoro nasizika Yesu turagushimye kubw'abakishijwe uyu munsi kuko bamenye nekoze bamenye neza ko muri wowe hari munsi uriheshurire uyereke kandi ubahagakiza mu izina rya Yesu turakwizeye kubasha kubakora ku mitima ukarushaho kubahindura no kubaherekeza mu rugendo batangiye izina ryawe hari icyubahiro izina rya Yesu amen nimba ukishijwe ukabuza abantu bari hano muri protocol bahari uze kuza kubegera bakuganiriza sibyo uri we uri we haye Woo!
Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. Imana bavugisha abacuranzi mbonye ntahagiye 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 hari umuvandimwe umwe hano Ernest ari hafi yanjye murabizi ko mbonye yagize anniversaire uyu mugabo mufite iyi impano reka yitange reka tumwifurize anniversaire nziza abacuranzi niba bafite akaririmbo okay bye dutegura iki gitaramo nafatanyije na Alexis Dusabe twegereye mbonyi turamubwira tuti turifuza kuzabana nawe aho twa twicaye aravuga ati mfite anniversaire so ubona bimugoye ariko aravuga ati numurimo w'Imana nzajya kuwukora so rero ngira ngo ubwo bwitangiye afite mbonyi ntatinze ndashaka kuguhinga kamusabe aze hano afate gift hanyuma Alex Dusabe hari icyo ari buvuge bakiza madamu Alex Dusabe mbonyi twagendanye imyaka myinshi guhera 2015 ni imfura umukozi w'Imana umuntu uca bugufi iyo aza kuba adaca bugufi ntabwo yari kuza hano so rero mbonyi yewe uhaye inka Mbonyi ufite famu iyi mpano tugiye gusaba mbonyi ayidufungurire hanyuma ndahamagara Dominic Nick yegere hano hafi na Bosco Nshuti Mbonyi kumusaraba nahakuye indirimbo iyo magambo yanditseho Happy birthday Mbonyi Israel Mbonyi we love you turagukunda twese tukifuriza ibyiza yego rebesha nkahariye hose genda urebesha haleluya haleluya mbonyi ntahagiye agiye gukorana indirimbo imwe na Alex ntahagiye aracyahari agiye kuririmbana na Alex na Dominique na Yesu ashimwe cyane haleluya haleluya ni umwanya muto kugira ngo dufate umwanzuro tumaze umwanya twumva ijambo ry'Imana mu ndirimbo reka twegerane dufate umwanzuro w'ibyo tumaze kumva tugiye gutuza twumva ijambo ry'Imana hanyuma dufate umwanzuro ku kimana dushakaho dushimiye Imana kubw'uyu mwanya mwiza kandi dushimiye n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu by'umwihariko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwateguye umwanya nk'uyu ngo duhure n'umuremyi wacu turamye Imana haleluya haleluya dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana tugiye gusoma mu bice bitatu duhereye ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 16 reka dusome kandi nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu ni ku mwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho amen haleluya haleluya ndagira ngo mu kanya gato
tuganire ku rukundo Imana yadukunze, urukundo Imana yakunze umuntu wese kandi umuntu ku giti cye. Haleluya. Uri hano zirikana cyane ku Imana yagukunze. Turasomye, dusomye ijambo ry'Imana riri mu nkuru ndende tutari buvugeho. Ni ikiganiro Yesu yagiranye n'umugabo w'umuhanga mu mategeko y'Abayuda witwaga Nikodemu. Muri icyo kiganiro rero, Nikodemu nubwo yari azi amategeko, yari atarasobanukirwa uru rukundo rw'Imana. Amategeko y'Abayuda yari ayazi neza, ariko urukundo rw'Imana rwari rutaramugeraho. Birashoboka ko nawe waba uri hano uru rukundo utararumenya, uzi imihango y'amadini ariko utaramenya urukundo rw'Imana, uzi amategeko menshi ariko utaramenya urukundo rw'Imana. Ndagira ngo rero duhere ku magambo Yesu yivugiye, turebe icyo dukwiriye gukura muri aya magambo. Urukundo Imana yadukunze, nababwiye ngo yarukunze umuntu ku giti cye, kandi irukunda nta kondisiyo n'imwe ishyizeho. Irukunda itagusabye kubanza kuba mwiza. Irugukunda itarebye ibyo ufite, itarebye ibyo utunze, itarebye aho ukomoka, itarebye imbaraga zawe. Irugukunda nta kishingiyeho. Izina ry'Imana nirishimwe. Izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Imana yadukunze nta kishingiyeho. Idukunda urukundo rungana rutyo. Ikindi ngo idukunda urukundo rungana no gutanga umwana wayo w'ikinege ku bwanjye no ku bwawe. Yanguranye umwana wayo, nawe yakuguranye umwana wayo. Bamaze kubiduhamiriza hano mu kanya. Ntabwo uyu musore uvuye aha, ntabwo Imana yamukunze kuko ari mwiza, yari mubi, ariko urukundo rw'Imana ruramukurura. Imana iramwiyegereza. Izina ryayo rishimwe. Twasomye ijambo rivuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu. Iyi ni inkuru dusanga mu gitabo cyo Kubara igice cya 21 muri Bibiliya. Imana idukunda urukundo rwayo atari uko twakoze ibyiza. Iki gihe Abisiraheli bari bahemutse bivovotera Imana, ntibabona ineza yayo. Ibyiza Imana ibakorera babitesha agaciro nk'uko n'ubu abantu bameze. Imana igukorera ibyiza, ikakurinda, ikaguha umwuka uhumeka, ikanadutegurira n'ibihe byiza nk'ibi. Ariko abazi kuyishima ngo bamenye ko ariyo yabikoze nibo bake. Niko byagenze mu gihe cy'Abisirayeli. Imana ibagirira neza, irabagaburira, irabarinda, irinda inkweto zabo gusaza, irinda imyenda yabo kubashiriraho. Imana ibagirira neza, barayivovotera, barayirakarira. Hanyuma ngo Imana birayibabaza, yohereza inzoka z'ubumara zirabarya, ngo batangira kuribwa n'inzoka. Inzoka zibariye, nka kwa kundi tujya tubaho, ibyago byakugeraho ugatekereza Imana ngo inzoka zarabariye. Bubura amaso, batakira Mose ngo abingingire Imana. Mose abasabiye, Imana imuha igisubizo, iramubwira ngo shaka igiti kirekire unacure inzoka isa nk'izo ngizo zirimo zibarya, uyimanike kuri icyo giti. Umuntu uza kubura amaso gusa akareba kuri iyo nzoka arakira. Imana ishimwe. Nubwo dufite ibyago byinshi tujya tunyuramo, ariko Imana ifite igisubizo. Buri cyago cyose Imana igifitiye igisubizo. Nubwo byaba biturutse ku ngaruka z'ibibi twakoze, Imana ishaka igisubizo. Imana ishimwe. Urukundo rwayo ni rwinshi. Hanyuma rero inzira z'Imana ziratangaje. Muzi ko Imana yatanze igisubizo kitagoye. Kubura amaso ukareba nk'uko ndebe iritari, ubwo biragoyera. Murumva ari ibintu bigoye. Ariko abantu dukunda ibintu bitugora, dukunda ibitubiza icyuya. Imana yatanze iryo tangazo, abantu baryitabiriye si benshi. Ntabwo ari benshi bemeye kureba kuri iyo nzoka.
za nzoka ngo zari zabashizemo ubumara bareba kuri ya nzoka yamanitswe ubumara bukabavamo bukajya muri ya yindi yamanitswe hari ubumara bukumaze mu iminsi uyu munsi Kristo yaramanitswe kugira ngo numureba ubumara bukuvemo bujye muri Kristo yaritanze ngo ubumara bwose abwakire abwikorere ariko abantu baranze kubera ko Imana iba yatanze ibintu byoroshye abantu ntibabikunda bakunda ibintu byabaruhije bakunda ibyabaraje bicaye bakunda ibyabateye guhangayika ariko uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo kuko Imana izi kutakwikiza yateguye inzira yo kugukiza ntabwo ikeneye umuganda wawe ntabwo ikeneye imbaraga zawe Yesu yarabikoze haleluya nta muganda wanjye ikeneyemo ibikubiza icyuya ntabwo ari by'Imana yashimye kugukirisha ahubwo yasanze igisubizo kiri mu rukundo rwayo ikintu gitangaje rero Abisiraheli baranze baravuga bati Mose ntubona ubumara buturya ngo tuzaneho ibintu by'ubwesikoro iyi nzoka uyicuze none hatureba ni gute yakiza umuntu turangira umuti tujya kwahira umuntu anka umuti tubwire ahantu twajya kwiyuhagira umuntu agakira ubumara tubwire ibintu twavanga ngo dukire ubumara ariko Imana yari yatanze igisubizo kandi igisubizo cyoroshye nshuti mwene data birimo uri muri irushya muri byinshi ariko igisubizo Imana yaragitanze bwa bumara bwakunaniye bwa bumara butuma urugo rwawe rwarabuzema amahoro utahana umujinya ntumenya aho uvuye abana bagahunga umugore agahunga buriya bumara Yesu yarabambwe kugira ngo ubukire buriya bumara butuma ibiyobyabwenge byarakunaniye kubireka buri gihuha rusinya ukavuga ngo ntuzongera baragufunze barakubise bakoze ibishoboka byose byaranze ariko uyu munsi hari Kristo wamanitswe ureba aho ubumara bugashira dufite inkuru nziza twabazaniye inkuru nziza hari Kristo wamanitswe ngo numurebaho umusige mu bumara bwose urabizi kugira umumara bw'umujinyi udashira urabizi kugira ubumara bw'irari ritajya rishira buri gihe waranditse no mu makarine urasinya ngo nudatwara inda iry'uyu munsi ntuzongera gusambana byarakunaniye ariko haruvura ubumara ubwo bumara bukarangira neza arashaka kumubwiza ukuri ukamubwira ngo ubu bumara bwarananiye nkuko inzoka yamanitswe mu butayu niko Kristo yamanitswe kugira ngo umurebyeho haleluya ahabwe ubugingo buhoraho Yesu yaraje ngo ubugingo buhoraho ubwakire reka mbabwire bene data naratangaye buryo umuntu mwiza umuntu wakize ubu bumara akenewe ahantu hose njya numva amatangazo bashaka abakozi nta tangazo ndumva nubwo baba bashaka gukora mu kabari nta hantu ndumva bavuga ngo bakeneye igisambo ngo bakeneye umunyamahane ngo abe yujuje ibi n'ibi nta hantu ndumva bakeneye umusekirite ngo bavuge ngo bakeneye uzi kurwana ntaho ndabyumva buri gihe baba bakeneye ko yujuje imico myiza n'imyifatire myiza uzabikura he nutubura amaso ngo urebe ku musaraba Yesu niwe ubitanga iyo twemereye Yesu tugira n'ubuzima bwiza iyo ubu bumara bukuvuyemo no kwisi ubaho neza haleluya no kwisi ubaho neza yo wemeye kubura amaso ukareba kukiza ubumara utangira kurya ibyawe neza ukiri hano utangira kuryama ugasinzira utangira kubana n'umugore wawe amahoro utangira kubana n'ababyeyi bawe neza nta kibazo ugirana n'igihugu iyo ubu bumara bwagushizemo ntabwo wikanga polisi ugenda wemye haba ku manywa haba na nijoro reka dushyire ubumara kuwamanitswe yamanitswe abishoboye
yamanitswe yabyemeye ntabwo ari urupfu rw'impanuka nicyo cyamuzanye re uburamaso haleluya urebe ko wamanitswe ubumara bwawe bwose ibiturimo tuvuga noneho byateguwe n'umujyi wa Kigali ntabwo ari idini turimo tukubwira turimo turaguhuza n'umuremyi wawe wagukunze akakwitangira akaza kugushakashaka ngo ube umuntu mwiza ngo ube umuturage mwiza nyuma uzabane n'Imana mu ijuru ndagira ngo nshuti bene data tugere ku mwanzuro twumvise indirimbo kandi indirimbo nziza zitubwira iby'umusaraba zitubwira ibyiza Imana itubikiye zitubwira icyo twakora nta kindi usabwa nta yandi mayeri nta yandi mashuri akenewe ni ukwemera kubura amaso ukamenya ngo nk'uko Kristo yamanitswe haleluya ntiyamanitswe kubwe yamanitswe kubwawe menyiri ibanga yo kwizera umwami Yesu umwohereze mw'ubumara bwose bwakunaniye ababyeyi bawe ntibabizi ko byakunaniye bene wanyu ntibabizi abo mubana ntibabizi abo muturanye ntibabizi na pasiteri ukuyobora mu idini ntabwo azi ko ubumara bufite ariko Yesu azi ko bufite n'ubumuha uyu munsi arabwakira kandi uratahukize iyo hari impamvu Imana yateguye iki giterane ni ukugira ngo ubwo bumara ntiwongere kubutahana ari hano utwara ubumara bwose ari hano umara abantu intimba ari hano utabara ari hano haleluya utanga ibitotsi byuzuye ari hano ukiza indwara ari hano ubohora abantu ari hano ukiza abadayimoni abantu bakabohoka ari muri iki giterane tugiye gusenga Imana tugiye gusenga Imana ndashaka guhamagara umuntu wese wumva hari ubumara bumutera kubura amaso akabwohereza mu wamanitswe ari we Kristo wagiye ku musaraba mu cyimbo cyawe kandi uburyo tugiye kumwohereza mu bumara tugiye kurambura ikiganza uvuga utubu bumara bwose bwari bumbujije amahoro mbukoherejemo ni wowe wemeye kubwikorera nta wundi wabonetse nta wundi ntabwo ari njye ugiye kubwikorera ahubwo bwohereze muri Kristo rambura ikiganza cyawe Imana ibaho umugisha ndabona mwarambuye muri benshi ubumara tugiye kubwohereza muwagiye ku musaraba kugira ngo yishyireho ibyaha byacu twese ibyabari hafi n'abari kure haleluya haleluya zamura cyane si umuntu ereka Kristo wakubambiwe umubwire ngo umujinya warananiye ubusambanyi bwarananiye ibiyobyabwenge byarananiye ubugome bwarananiye amatiku yarananiye zamura umubwire ngo ubu bumara bwose bumbujije gusinzira bumbujije amahoro haguruka uzamura ikiganza umwohereze mw'ubwo bumara ngo ntarindi banga nta wundi mutwara kwikoreza nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko Kristo yamanitswe kugira ngo umurebyeho wese ababarirwe ibyaha kandi ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi yatanze umwana wayo ngo umwizera atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho tugiye gusenga sinirirwa ngo uhamagara ngo uvaho rambura ikiganza gusa dusenge data wa twese uri mu ijuru Imana yacu ishobora byose ni wowe twiringiye mu izina rya Yesu twizeye urupfu wadupfiriye Kristo twizeye igitambo cyawe cyo ku musaraba twizeye amaraso watumeneye twizeye ku gitambo cyawe cya kindi cyanyuze Imana none twegereye intebe y'ubuntu duciye bugufi cyane kugira ngo mwami
ubu bumara bwatwaje abantu bawe igitugu bubabuza kurara aho bari kurara bukababuza kuba aho bagombye kuba bukabatandukanya n'umugisha w'abageneye imbabazi zawe nizibabeho urukundo rwawe nirubabeho amaraso yawe abeza batunganye guhera uyu munsi imitima yabo yuzure uyiharire ubatekerereshe neza ubaroteshe neza ubatandukanya n'ibyababuzaga amahoro cyagagura ingoyi zose mu izina rya Yesu cyagagura ingoyi zose zari zibaboshye mu izina rya Yesu ureka imitima yabo mwami uyeze kandi amazina yabo Kristo uyandike mu gitabo cyawe uhereye none ntibongere kuba mu gitabo cy'abarimbuka babe mu gitabo cy'abafite ubugingo buhoraho baba bana bawe by'ukuri turagushimiye ko wemeye kubabarira turagushimiye ko imbabazi zawe ziri hano turagushimiye ko urukundo rwawe ruri hano tugukomeye amashyi kuri umwami kandi ugize neza mu izina rya Yesu amen amen Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Dufite icyifuzo gikomeye. Hari abantu bafite ibyago bamaranye igihe. Abafite indwara, abafite ibibazo bibakomereye. Iyo twateranye gutya ngo Yesu yaje kudukiza n'intimba zo mu mitima. Ngo ni wa wundi wumva n'intimba ya buri wese. Ntuvuga ngo ntituyumvise. Kristo arakumva nahana wavugaga ijwi ridasohoka Yesu yumvise icyifuzo cye rambura ikiganza cyawe wereka icyifuzo cyawe Yesu ufite indwara urashaka gukira muri iki giterane umukiza arahari ufite ikibazo umaranye igihe Kristo ari hano nk'umukiza rambura ikiganza umwereka icyifuzo cyawe turagushimiye kuri Imana ishobora byose uko wari urezo ntuhinduka n'uyu munsi ni kuri teka ryose dore uyu mukobwa dore uyu musore dore uyu mugore n'uyu mugabo bazamuye ikiganza nk'ikimenyetso cyo kwicisha bugufi no kukwikoreza umutwaro wabo akira iki cyifuzo kandi gikoreho ureme ubuzima mu cyimbo cy'uburwayi ureme ibyishimo mu cyimbo cy'agahinda n'umubabaro ureme ubutabazi mu cyimbo cy'umuruho uhirika imisozi imbere ye mu izina rya Yesu wa musozi we turagutegetse shinguka imbere ye utabwe mu nyanja umuja n'umugaragu wawe babohoke tugushimiye ko Kristo ubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu amen amen mani baho umugisha mu izina rya Yesu.